Bite byawe? Ni byiza. Ariko kuba wicaye hano se? Kuruhuka. Uri kuruhuka se? Abandi baruhukira mu muhanda sha. Ariko ubwo uri papa wo kubona wanegeje n'ubwo bushati n'iki gisatsi ufite, wagira ngo ni akazi ugira. Mbese sha, amafaranga nkorera ko ari ayo kugira nkemure ibibazo by'aha muri uru rugo, nayo kugira nkogosheshe iyo misatsi yawe, eh? Rero n'ibikureba. Ariko sha, mumaze kunanira. Okay, genda ubwire ka gahungu kakogoshesha, ndaje nkishyura. Kamwe kogoshera hariya haruguru, ukabwire kakogoshe, ndaje. Nyine. Mbere yuko njya ku kazi ndi bugaceho nkishyure. Nyaruka. Viye nawe akunda kunyohereza nta mafaranga mpaye buri gihe. Ariko viye, iyo ubona unyohereza nta mafaranga mpaye, uba uzi ko iriya saro hari amafaranga washoye. Genda sha, genda. Ubundi ni nyoko ukosha, ndabizi, ni nyoko ukosha sha. Ayayaya, ndamwica ariko buretse. Umva chéri wanjye, wanze kubitanga mubwire. Umva, ubu ngubu Miss Rwanda. Mbese ninde yatangaje? Twagiye kwamamaza. Wowe Rita nzi. Ese reka nkubaze, icyo muri Miss Rwanda bakora ngewe kikaba ni iki? Ubwo se ufite taille? Banza zirebe, banza zirebe. Oya, kamugire inama, urasaba kuzarya inyoroshyamabuno ntuyirya, ahubwo senda bazagerageza. Banza urebe mu nda se. Mu nda wagira ngo uraye kawunga yuzuyemo. Banza urebe aya maguru. Disi ufite ibitesi, ariko Mana. Ni amakuru yibitse. Ngo mbwira, aba ufite impamvu nyinshi zatuma utajyamo. Nk'iyihe? Reba nk'iyo nda, wagira ngo warariye kawunga yuzuyemo peteroli. Yanjye ahangaha mu nda nk'aho uri. Marita, iyo nda yawe biragusaba kumara ibyumweru 2 nta kintu ushyira mu nda yawe, n'amazi ntuyashyire mu nda yawe, kuko bitari ibyo ngibyo ntabwo uzirenga no kuri kaburimbo. Uransekeje, ariko banza ndebe. Mbese ngucire, reka turese we. Urebe neza. Simvuze kandi, ariko nta gahunda. Kandi ndebera rasi, kandi ibyo ni ibiki? Mfasha se, bara bari bandangara buriya n'abajya gukoza hano, ahubwo n'intebe zizakurika. Noneho simvuze, komeza wikarage. Umukiriya noneho. Akuse bose, wowe buriya radiyo yagusakurizaga? Abandi kwafe biriya biradiyo bisakuriza abakiriya. Buriya ahubwo niba washaka kubyina, iyo ukinga ukabyina wenyine. Nkakinga nkabyina, kabyinire so. Turakutana kesho na ejo. Harimo agatogo. Agatogo na so. Tindi, ariko reka nuze ninjye ubiteye. Kanuze. Mujinga. It was at this moment he knew. Wambaye pisiko aho ngaho. Wowe bo batuma nejeje uyu munsi. It was at this moment he knew. Urongera kurangara uriya mukobwa ukanyogosha nabi, urambura. Wicara, ntabwo mbyumva. Umwana wanjye yahageze se ariko? Reba viye, reba ibintu yankoreye. Ariko se sha, uwo ni ikirayi wiga guhata, ni ikijumba, ni iki? Bose turimo kumwogosha neza ariko. Ubu se ntabwo ndi kwishyura iki? Icara nkwereke sha. Mbesira muzajya mwigira indangare. Reka nyine twumvikane. Dore shene nari narabuze. Mana gishe nari narakubuze, mana we. Mana gize uburyo naragukumbuye. Shaho nyumye umwana. Mana yanjye, kuko uzi ko nabuze uko tuganira, wampaye umwanya. Ugize ngo Buriya ngiye nanga kubangama, reka okay nk'umwanya, reka dushyiremo metero. Ariko se nakubwira ngo umpe umwanya ugashyiramo Jesus is Lord. Ngo mana yanjye, mu bahungu bose nabonye. Ese navugana nawe kireka niyo. Baye imbwara. Umukobwa kamera sisite nuko sha ayibambe. It was at this moment he knew. Miss Rwanda yatangaje. Nashatse kumbwira ko urajya muri Miss Rwanda. Amakuru yabitse, ubwo uranatangiye. Wikishinyagurira. Kubera iki se? Umva yewe, ubu urabona iyo taye yajya muri Miss Rwanda? Si ubwo basi waretse kunsebya. Imana yabirya ruswa wanjye. Aho kugira ngo unyubake nka murumuna wawe. Nari mbanje kwitsamura harya, mbwira ngo ugiye kujya he? Muri Miss. Ah, reka muhagurike aho inyonge turebe. Ye baba we, uzi ko wagira ugiye kuvunika. Akose bro, wagiye ukuraho ibintu ibyo, wenda kuzanira amakuru ugatangira kunsebya. None se ayo ni amakuru cyangwa ubwo ni ubujajwe nzaniye? Urarakaye se? Ariko bro man, wagira uhakumva. Umva nyine, ngaho mva, reka twumvikane, sibyo? Ngo ushyigikire mu gahunda yawe kujya muri Miss Rwanda, ngaho ubu ndekure, sibyo? None se urabona, reka nkwereke ibitekerezo mfite, sibyo? Ntabwo ari ukuguca intege, ariko umva ibitekerezo byanjye. Icya mbere ugomba kwitaho, ugomba kumenya ese amabuno yanjye ateye nk'inguri z'insina akwiye kujya muri Miss Rwanda? Ubwo ushatse kuvuga yuko amabuno yanjye ameze nk'inguri z'insina? Ushatse kuvuga iki? Yewe! Ko mfite amabuno ateye nk'inguri z'insina? Umva ye, none se reba ubwo bwoko wagira ni ububariro bw'ahantu ku ruzitiro ahantu, ubwo urabona ubwo bwajya muri pariki? Cyakoze ntiwabura byose, sibyo? Ufite amagambo menshi, icyo cyazagufasha wagiye muri pariki, sibyo? Ubwo ushatse kuvuga yuko ntabwo nakwihangana. Hi hi basaza, abana, abakecuru, inkumi, urubyiruko muri rusange. Ha ni njye Ticaravu mujya mwumva hirya no hino. Comedy zanjye waba watangiye kuzibona, icyo usabwa ni subscribe, share and comment. Bye bye.